Shuti muteza amatwi radio Rwanda namwe bakunze b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBL ryabateguriye umukino witwa Ntirenganya wanditswe na Munyaneza Inosa unonosorwa n'itorero ndamutsa. Kuva kera umubyeyi iyo yajyaga gusaza cyangwa kwitahira yahaga umurage abasize ndetse agasiga n'umukuru w'umuryango. Akenshi akaba ari umwe mu bahungu be. Ibi ariko ntibisobanuye ko umwana w'umukobwa yabaga asuzuguye cyangwa yarasigajwe inyuma. Gusa kugeza n'ubu hari abatarahindura imyumvire kuri iki kibazo. Reka mbareke mwiyumvire. Ayiwe, Mateo nararurwanya ariko urwo ntarwo nsinda. Ntarwo nsinda pe. Mahandwa za data we ni muntabare. Ariko abana b'imbwa bo bari ntibabona ko ibyanjye birimo kurangira. Ayiwe, mbega mari, kamariza. Sogokuru, ubaye iki? Ngo mbaye iki? Ntabwo mwana wa buzima burimo kunshika numva. Ariko rwose ko twakujyanye kwa muganga akaba ari bo bagusezera ngo nta kindi barenzaho ubwo kuragira ngo tugire gute koko. Ntacyo mbashinjirega abana banjye. Icyo mwagombaga kunkorera mwaragikoze. Ahasigaye ngomba gutaha ngasanga abakurambere banjye. Oya se widutera ubwoba. Oya Sogoku, oya rwose ibyo wivuga. Twumvikanye ko ugomba kumara imyaka ijana kandi rwose ntirashira. Mwana wa karame by'imyaka ijana biveho. Ibyo uvuga byose amagara arimo kunshika numva rwose. Ariko se mana yanjye karame, mama wawe muri kuvuga n'uduki mama izimana uraza do reba sogokuru ukuntu ameze. Ameze ate turamaze ari kugenda yinengera mama. Yewe igira yo ndebe papa ayiwe ndumva rutane kiva mu kanwa papa bite kutansubiza. Kutansubiza koko? Sinewe mari. Ninjyewe rwose, ninjyewe umva. Ntabwo ndumva ubuzima burimo. Tugusubize kwa muganga. Tugusubize kwa muganga papa. Oya. Ntabwo mpamagarira amasaza wawe. Azana mbabwire ryanyuma. Oya. Ntunyiterere ubwoba wenda cyagukeneye. Kamari. Karame, nyarukurebe nyokoromo yawe maze umubwire aze yihuta twumve icyo muzehe atubwira kandi umubwire aze yabanje kurarika abahetsi turebe ko twamusubiza kwa muganga. Yego mama, ihute. Angaho nyaruka kandi umenye ntutinde mu mayire. Ihute rwose. Umura mama, reka ahubwo mpite ngendaga kandi. Reka nanjye ndumva nta kindi nakora. Reka mbe musengera. Ye baba we, Imana we, dufashe rwose. Ushoka mbere rero. Ndakumva rwose. Ushoka mbere rwose nagutumiye kugira ngo uzidusangire kuri aka kawa. Ese shikara ni igitego. Akagwa nahesheje uyu munsi. Ese somari. Soma wongera ucurure ibintu biriho. Ni ivumbi ni uvumbi. Yego. Ibintu biriho se gusa ahubwo. Ubundi ko kamana wabyo muri. Nta mururumba rwose twebwe turarya tukanywa nta ndeshyi nta ntugunda nta n'inda y'umujinya. Yego ndabizura umuntu w'umugabo pe. Kandi rega nanjye burya iyo mfite ibintu ndabitanga byose. Kemushoka mbere ndabitanga rwose. Ugira se ubundi twagiye kugutorera ku munsi tutarabanje kukwitegereza. Si ibyo se. Muri ureba twese turakwemera. Uzi urubanza wayoboye. Akagira inkuru. Ruba biba bimeze bite se? Mbasha urucuraranye rwose ukagira ngo ni perezida w'urukiko rw'ikirenga. Ariko karyoshye. Reka twarabihuguriwe. Harabihuguriwe rwose. Oya uretse ndumva umuntu urimo gukomanga ariko. Baza bintu rwose byaranyubiye rwose. Abintu ntibayobegwa ko naruhishije. Mereza kugacuma nkwereke. Akira. Ngo shyira mu nda y'urugi aho ngaho. Shyira muri iyo mfuruka. Yewe uri hatare ndakwemeye rwose. Yewe. Erega si ndi wowe kuko yatanyaruka. Yewe uri gutaho. Erega ni karibu ntabwo twabaheje.
Ni kari buri. Ni njewe. Muri ho muri ho. Ese ni ho isanzi. Ah, ura ho mushoka. Ura ura ho isanzi. Komera komera kamana. Eh, humeka humeka. Hawo rwose turakomeye. Eh. Hawo rwose. Eh. Yewe isanzi furawe. Nako komera nako rwose. Eh, murarye iki se ngo nange mume? Cyahese. Narinyuza hanga numva abantu bavuga. Uvuganire kanange nimpanyure numve da. Erega nawe wamenya buryo uruciye munsi namenye kiruri imbere. Turarye se turarye. Yeah, ntacyo tujya aho turaryoga ryoga gusa. Ubireba se. Ubwo se nimumeshera. Turicirisaze mu maso rwose. Abantu babiri babagabo. Agaterura inzu bavugira ku busa birashoboka. Oya, ne mome nanjye nesomereho muhumure simbacura rwa. Oya mureke ubusambo rwose. Oya umure muzi dufite. Nze ngiye gukubeshya. Keretse ahubwo niba hari icyo waturusha ukatwandurura ukatujyana ahantu pe. Naho buriki twebwe nta kintu. Ubwiye abo babana banjye bari baje ngo bame kumaze n'inkwere. Ndombe icyo. Ndombe cyaka kinzoka soka mu mihogo. Yewe. Jaro kubasuhuza rero. Reka nikomereze ngiyo najya gatanda abone cyaka mukindusha ubwo mugezeho kuyahuza inzoga ya bihogo. Yewe. Yenganga. Mwirirwe mwirirwe. Yende najye ugisa n'ikindi. Yende yugiyeho waharonyera. Na wamenya. Ngaho genda amahoro. Namwe musigara yandu ndamukirize esperance ya rero. Yende muramutse. Yende jada kagenda ho wanzwe. Urakagenda bukakwirira. I'm going to go to the house. Hey, you see? Murabyiruye rero kakamari tambuka sha uzungwe mutambuka uzungwe nabyo kugwa musogo kuramize nabi narinje gutabaza kore tabaza n'umvara n'ukuri mudutabare iyo abantu bimereye neza rwose niba buri kibahunga bakiye niko kamari ararembe cyangwa n'ajya bagore n'amakabya mu ruyanya ararembe se binavugwa ahubwo ahubwo mama arambiye guze wararitse n'abahetsi turiho ko twagongera kumusubiza kwa muganga mugire vuba n'ukuri urushye pe kamana marwa ngufi kamana ubwo nibyo nyine no gutabarira hafi icyakora rero njyewe icyo nabafasha ni ukubararikira abo bahetsi nawe ukanyaruka ukajya kureba ko wafasha mu makuru mashya naho ubundi ibintu ndumva bitoroshye pe igenda nyaruka rwose umfashe mu kanya ngenda gukora icyo gikorwa ikagenda akiye rwose papa ihangane rwose kamana yaraje turi n'icyo twakora ihangane pe mukore kise mwana mwana cyane tayire igihe cyanjye n'iki indumva ibirindi y'umuntu ubanza ariko amana yaragize ihangane papa ihangane rwose niko mariya mariya umusaza ngo yabarembanye endegera nawe wirebere rwose ntarembye pe papa papa erega n'igihe kamana y'umuhungu wawe ko papa nyemana ngeraho bana banjye rero dore nababyaye muri babiri yego turabyumva rwose none urugendo rwanjye hano ku isi rusa n'urimo kurusoza oya se kandi widukura umutima papa widukura umutima rwose Iyo wita kumise n'ukuri. Aya. Mutima abana banjye. Mwese murabizi.
kumuna baho ariko igihe cyagera agasoza urugendo rwe agasubira kuwa muremyi nyoko agenda se ntimwarebaga twarabibonaga rwose nuko rero nanjye inzira yanyuze niyo ntegerezwa kunyuramo nabishaka nabishaka mvumbaho ubwo yego tuguteze yombi papa Ramana mwana wanjye dore mushiki wawe yaturuye urushako ruramunanira ibyo ndabizi rwose papa ndabizi rwose mushiki wawe uyu ntazagira icyakuburana sinari mfite imitungo mike mwese muzasaranganye musangire nk'abavandimwe ubuma rwose tuzagerageza papa ikindi nuko ngomba gushyingurwa na Kamariza umwuzukuru wanjye yamenyeraga icyo nkeneye cyose ntaragenda rero nansize mwihereye wa murema munini uyu nguyu uri mu kabande yashingirwa atashingirwa n'uwe ntihazagire uw'umutera n'igihembo cy'uko yamenyeraga agakoma mbese akamba hafi buri gihe ubu nta kibazo muze nawe rero Mariya mwana wanjye ujye wubaha umusaza wawe wumvira ibyo akubwiye ajya anyumvira rwose ajya anyumvira nk'umukuru w'umuryango nsize ayiwe papa papa ayiwe kamana reba neza ubanza birangiye cyarangiye nyine reba mufata urebe rwose we ntubibona cyarangiye kamari venera venera nda kamari karame mama niko urimo kurira mama bigenze bite wowe iki urimo kurira yewe data wowe suko kuraba yari igendeye we umbiti niko kuraba niko yangaye Kamana yasohotse reka twumve. Niko mutuze mwabakunze mwe nka. Hazanye umugwayi tukamujyana kwa muganga. Nimwe ni mu byihure bya muze wacu byarangiye. Byarangiye. Byarangiye rwose. Cyo ni ibi koko. Kano kuba dakuma noneho barihera reka nkumange numve. Yo, se niwe madari. Ndabona unikoreye kangu ture tubone turamukanye. Urakoze kunura. Aka gasozi kanyu kare kanzizemo imvune gaterera. Bega inkangarire meriwe. Ye, wavunitse koko muko. Wahora niki? Ngaho banze reke turamukanye bane kwinjiza mu nzu. Ko pobe. Kirabana ndabashimye yeza kuzwe iteka ryose injira ni karibu risanga yewe ndashyize nkugezeho muko yewe nahoraga mbitegura rwose nkabona biranze ku munota wanyu yewe ndakumva nukuri uzi kugira ngo nange nzave muri uru rugo ibiba byoroshye rero sinakuveba nange ari uko wangiye byari biteye umushinya
uzi kunanirwa gusura umuntu wagize ibyago nkawe di mbabarira ahubwo kuba naratinze ko kugeraho yewe ndabona unzaniye agatobe reka nsuke badusangire naho ubundi se niba nawe urashyize ungezeho uruse benshi nyamara ese babakobwa yuko badakoma bite Kamariza namutumye ku isoko kugira icyo mpahira. Naho Veneranda urabizi ko ari umwarimu kaza bayagiye kwigisha. Yego wa, uzi ko bayagiye kwigisha koko? Ndahugutse noneho reka tuganire. Akira ku gatobero yuko watirika icyaka kagasozi kacu kaguteye. Yewe urakoze muko, twari dushize. Niko se mbwira. Musaza we mugeranye ko nasize mu rupfu rwa muzehe wanyu yarubinga umwana we niwiherekeza sekuru. Buriya yo nageze aho nicisha bugufi. Nyine ndamwihorera kuri ibyo ashaka. Kuko inkuru rwobo yarwaniraga ku mwana wawe ari wihabwa ntiyarutaga data wari ugiye. Yewe warebye kure n'ukuri. Aha rero niho umuntu usenga atandukanira n'udasenga. Cyane rwose. Buriya baba bandi rwari kubura gica. Maze byari ugushyingura bigahinduka intambara. Aha. Kandi si byiza ko mwari guherekesha umubyeyi wanyu ntonganya. Aha, ibintu biri hanze ahangaha bizata abantu ku gasi. Nta muntu ugikunda uri ntacyamuca rwose. Yego wa. Ubonye ngo n'abavandimwe bakabaye bashyira hamwe bigende bityo. Reka ubuvandimwe bwararangiye. Bwararangiye madari. Bwararangiye rwose. Aho ndebera. Uriya musaza wanjye nitwavukanye turi babiri gusa. Ndabizi. Uzi ko aheruka ahangaha mu rupfu nyine rwa muzehe wacu. Kandi ubwo data yasize amunshinze ngo azanyiteho sinzagira icyo muburana. Yewe. None ahubwo niwe urimo kukurya. Icecekere nyine nuko. Imana irakuzi kandi gufitiye umugambi. Ubuse umugabo wawe wari warakuburije amahoro ntiwamubishije ntiwimereye neza n'abana bawe. Urugira ngo iyo ntibwiriza ngo mubise ntiyari kuzanyica. Ariko kwica rwose. Sekibi yaguteye ntacyo utakora. Ese yanshorekeye amugutwaye baracyari kumwera. Ewe, numva ngo nabo babanye nabi. Ariko nge sinanakibyitaho narangije kwiyakira. Mfa kuba ndi mu bana banjye gusa nta kindi. Ubundi Imana yanjye ibyishimo impa birampagije. Nicyo ngukundira rwose Mari. Iyo abatweze twabashaka kugira ukwizera nk'ukwawe. Mbega igikobwa cyiza, mbega igikobwa cyiza. Asiye wabyirutse kwandera. Tu, ndabona ari wa mukobwa wa Mariya. Kanze mushotore numve rwose. Mbega Mari? Kamari? Sikumpanze, sinari nakumva. Ngaho rero nyine ngwinungwemo rwose. Mwiriwe neza. Oya shawe impereza akaboko nkaho twirirwanye. Mpobera sha. Oya papa mute. Nuko nyine nsuhuzanye. Oya sha nukanyite papa mutese. Izina ryanjye ntabwo urizi. Nahise mutese uramwihakana se umukobwa wawe. Simbihakanye. Ariko yo nisimbikunda kwitirirwa abana byaye. Cyane iyo ndi kumwe n'abana beza nkamwe. Sinari mbizi ko bigutera imbogamizi. None se murashaka ko nzajya mbita abandi papa mute. Mva kandi arongeye. Uzajya unyita mushoka mbere Vedacity. Urumva? Cyangwa ujye wivugira Vedacity gusa. Umuntu mukuru nkawe nka kuvuga mu izina. Ariko uzi kujya kungana na data. Ariko nyine sindi we. Humura sha. Humura ugira ikibazo rwose. Simbizi ubwo nzajya nkwita uko ubishaka. Ariko nyine ninci ko nkavuga papa mutesi ntukababare. Oya humura ndabizi ko umwana mwiza nk'abatambabaza. None zuvuye ko ndeburi n'igikapu. Mvuye guhaha iryingi ku isoko mama Maria ntuno. Yego shenge. Utashye kare ariko. Nari gutinda ngira ntise. Ko ibyo nahahaga byose nari nabibonye. Uganira n'urundi rungano. Reka da. Si icyo cyari cyanjyanye. Yewe nicyo gukundira rero. Uri umukobwa udasamara rwose. Kuri uyu munsi azi twese turakwemera. Murakoze cyane. Reka rero nkureke ntatinda na mahaho mama ntibimushimisha. Urihuza ariko. Buriya tuba tunyuranye aha hirya ku gasantere nirekejeho ubundi nkakugurira agafanta. Nacyo uzakangurira ubutaha. Mugire umugoroba mwiza. Sha, umugoroba mwiza sha. Ariko mbega igikobwa cyiza. Uzi ko nyirebira rikaba ryose kandi ni umuntu w'umugabo. Bose bemera. Cya.
gusaza no gusahurwa koko sha iyo haba kera nkibumba zikagurwa ehe sha nari kukwereka ariko nubundi rusere yaho ruzanyura to sha abasare biki gihe wagira ngo barahumirije ari kera ari nkanje yewe sha senge kubeshyura ntiyacika rwose Mbe kamana jamai kamana karame karame nikoi ndakumva uraho uraho neza kugenda amasiga mana suragana yuziko warunshiyeho neza mbona urenga pe reka singiye kure da ngiye hano hirya ku gasante rwose kureba niba nabona yagacupa ko kurarira eh uherekeze se umba sanzi pura rwose ubureba mba nitwaje yari imwe ryonyine ryinjiza mu bandi bagabo maze ubone ngategitiyo ewe nubwo tegitiyo mbese mwaragowe ngiye rero burya hari uko nteye iyo ntacyo nibitseho rwose gihagije sinirwa mpahinguka rwose kama nayo rero ngizimana rwose ndakubonye niko buriya koko buriya witwaye neza koko mu rupfu rwaso rupfu rwa data nitwaye neza Si ko burya mushiki wawe iyo ataza gucisha makeya kari kabaye rwose mu kiharubanda umva agiye kama nayo ntushobora kundiganya ibyanjye uwo waba uri we wese nuko nteye nubwo waza wikoreye amabuye none se kamana niba koko muzeye yarasize yemeje uzamushyingura kuki wowe wabirwanyije none se niba yarabivuze kubera y'ubusaza kubyo ko yarageze mu zabukuru urumva nkanjye kama nayo umuntu utekereza yasize nk'umutware w'umuryango urumva agenda ari kubyemera kuva ryari umwuzukuru w'umukobwa yashyinguye sekuru kandi abahungu bahari we ntiyajya kuba hapfuye nyirakuru byari kugira uruhengekero ariko se muzumva ryari ko abana bose bangana yaba umuhungu cyangwa umukobwa ewe leta kiracyafite akazi ko gusobanurira abantu nkamwe mutumva rwose abantu batumva se nibanda njye ntabwo nzatuma umuco ndajyana n'ibigezweho narabikoze kandi nta n'ubundi nshobora kubyemera njyewe ntamara ushatse wahindura imyumvire mpindura se iki mpindura iki bizakugora amaherezo igihe cyose utari wumva ko abana bose ari kimwe umva nkubwire wa mugabo umva nkubwire ubundi niba ari n'igihe wari unampamagariye kigarana ibitekerezo byawe uzabikoresha iwawe urumva njyewe si uko nkora rekana nigendera utava ngo nkasira nasanga wenda n'umugabo ari zashize ngaho genda nsigara ngaho ngaho uramuke da genda ariko uzabijyane iwanyu nk'abantu genda hoshito abagabo baragwira rwose ndakuvuga ibintu by'ibigambo kurya gusa wagira ngo ntaba mu gihugu n'umugabo amera nk'abagore ewe nubwo ukomeza kwigisha ndaho se byanze agisha se se burya bwakeye bigeze aha bwakeye mama bwakeye kare rwose amazi yatembye yageze kure Seko ndeba we gwisuka ntitwaye twavuze ko uyu munsi twihakonje kubera ikivi twushije ejo. Oya mama, ngomba rwose gukora ntikoresheshe. Atejo batazava bana dusuzugura ngo urugo rwacu no rw'abagore. Nkunda kuzi kurwana ishyaka. Ubanza umunsi wageze mu rwawe nta uzajya rumenera mu rwose. Ahubwo nibagiye kukubwira. Wibagiye kumbwira iki se? Ubu ndashaka kujya gutangira wa murimo sogo kure yasize mpaye. Maze nkawuhingamo imboga. Ku buryo tuzaya turya tugasagurira n'isoko. Yego wa. Ubuse muri mungana kuri ura ujyamo wenyine umubyizi ugaragare reka nze nange tujyane nyine usibye ko narya shyiramwe ryacu by'urubyiruko mbarizwamo uyu munsi baraza kumpa umubyizi ahubwo mama reka ngende batahantanga kandi ari nge bakagombye kuhasanga ngaho nyaruka nange mbanze nkize imyanda muri uru rugo ndaje nange nkurane n'abajene numva uko haraba hari igiparu rero ngaho rero mbaye ngibwo ndagutegereje Esperance. Esperance. Ndakumva mugaho nkunda. Ese wabyutse? Niko. Eba babwi. Uzi kugitondo cyatangaje simbi menye. Umutwe. Tare. Wagira ngo bankoreye urusyo neza neza. Rekata. Ndumva ingingo zose zasenyaguritse zose.
Reka wumve, sizasurudu wirwa wiriwe wirohamo kandi zizakwangiza. Ariko mba nungura nibitekerezo n'abandi bagabo. Suguzi ko nasangiraga na mushoka mbere wa munzi wacu. Ubwo rero nawe wasangiye n'umuntu ukomeye ntugasekwe. Uransekeje gusa. Umva kandi bya bagore ni pinga ryawo. Uzo urumva muzina gize nya nkagira urubanza. Urumva narengerwa nande. Ariko zikure bakuriye koko di. Munese. Kandi ngo hagarikiwe ni ngo aravoma. Cyane. Sogira ngo mushiki wawe nabonye hari ya yanga ko gahungu kacu gashyingura sekuru ntimuzagera nayo. Aha. Sperance. Ndakumva mugabo mwiza. Urya rero umuntu ngukundira mugore wanjye. Ni ukureba kure. Nawe ujye ubibona. Umva. Nangira ibyo njye wari ukomujeho. Nabonye ariyo maherezo. Ariko rero agenge jewe rwose. Jye kamo nayo. Data yamaye ubutware yumva. Yarabyumvaga nawe. Yarumvaga. Nangira rero ngomba kuwukoresha nkamwumvisha, nkamukandagira. Aho. Kubimeze rwose. Azaduca hese n'abariya bakobwa yabyaye gusa batagira gahungu. Si nk'ibyo byose si. Uri umunyarwanda yaravuza tukandagira gahungu. Naho nyoro. Yego di. Buri iyo hama gahungu. Nanjye nari kujya ngenda nikandagira. Si uko. Agahungu se kwiyo byakomeye mujya no mu mitsi. Si nk'ibyo byose. Naho abariya bakobwa. Nabo kurira gusa. Turetse nibyo reka nubwo bwanyanye. Nubwo bwamaze kunyana. Hari igitekerezo nararanye. Ikese mugabo mwiza ngaho kimbwire. Dore giteye gitya. Ndashaka ko tujya gutangira wa murima data yishukaga ngaho sigiye mwuzukuru we Kamaliza. Rwose. Hariya mu gacyamo. Ntabwo umurima nkuri ukwi mwana w'umukobwa. Sibyo navugaga. Umukobwa utazagira icyo yungura umuryango usibye kuwusahura gusa ajyane wabandi. Ajyane wabandi di. Icyo gitekerezo nicyo. Ariko noneho mushiki wawe murawicaniramo. Ikeje simperanziya rwose. Icyo gitoroge nibyo nshaka. Ndashaka ko yisaza amaze nkaboneraho nk'umukuru w'umuryango nkamugenera kuburushye urumva ntazongere kunzana hindura. Ninge nzi ko nashatse neza koko. Tugenda ahubwo batavaho banagudutangamo. Mva kandi zimiranzi yebwe ni gukimenya ko washatse neza. Ubwo uti washatse umugabo w'icyitegererezo icyo gukora yewe mukuru w'icyitegererezo yewe kama nayo ndagakatsi genda hagati kadacanwa. Kora aha rero ko bimeze rwose. Kora aha rwose ko nkora rwose ntabwo mvugirwamo. Mushoka mbere rero mu mwanya wanjye. Ndakumva rwose kabona. Uyu munsi naje nakwiteguye. Eh, wanyiteguye se? Yewe. Umfasha? Niko mwa. Zana byere byira aho ngaho. Nyumva. Nyaruka zana hano. Kabyeri cyakasugira ngo nishyari kinageze habi. Eh? Ega uri umuntu w'umugabo kandi si ubwa mbere rwose mbikubwira. Eh. Uragira se ngo nukunwa gusa? Ekada. Baraduhana kamushi kake da. Kamushi kake. Jye kama nayo. Jye naguze ndegura bikagira inzira. Eh. Kabushara kazanye. Nuko nuko rero. Maze rero nyaruka udushyireho na mushikake nye. Kwa mushikake tune ndetse n'ibitoki bibiri kandi ushyireho n'urusendera rwinshi. Ushake na gasupu. Cyane bajye bagira gasupu karyoshye. Yewe mbona wadaye rwose. Ndeka ukiye. Gari hari mindarane. Kubana n'abagabo rwose ntako bise. Eh, useka abantu bagura byeri kuri uyu musozi waba barariko. Yenda nakubwiye ngo wange kwa kama nayo. Ntakibuze ntani. Anamba rwose ibintu biriho. Yewe, kabaze gasome. Uretse gusa abantu babashaka kusubiza inyuma badashaka ko ntera imbere. Niko ngo kugira gute? Eh? Ah, bose kandi nibandika abanze bamuhoro batabura koko. Eh? Karuka byereka. Niko shamaze wari gwarika n'icyo. Ahora n'iki mushoka mbere rwose. Ibyo ni ibiki bwo? Kama nayo ubu bungeze kuraho susugurwa n'abagore. Susugurwa n'abagore. Numubwire kuri umugabo w'ingazwa mugore akabaziga yagukubita ja. Oya, oya. Ni mama ya mungu rwose, esperance ya wanje. Ni imfura ranyumvira kuri byose. Ese ibyo mvuga ni ibi? Wa mugore byashyana umushiki wanjye Mariya. Shareka ngubwire kamana. Mushiki wawe rwose ko bizwi ko ari inyangamugayo kuri uyu musozi yakugize ate? Kamuriya no kubabona. Umva byo kumenya. No kubabona bahora mu nsengero gusa ngo nizabakirise. Oya, oya. Ntane se umukirisitu ni wowe utazaho umuryango w'urusengero uba. Umva ngubwire mushoka. Ndakubwire. Aho kubeshya Imana nzajya nsoma mu icupa ubundi uzishakira. Nakubeshya rwose. Ese kubeshya? Ariko se, niko kamara. Kudatomora ngo ubimbwire neza. Ntuzi ko ndi umwe mu bavuga ari kijyana muri uyu mudugudu wacu.
Reka nshobora no kubigufasha moda. Nyine ndabizi. Nabigufasha moda. Reka niyo mpamvu nanjye masagira n'abantu babagabo nkamwe. Kuko mushobora kugira icyo mumarira. Umva ze. Ese urabyumva? Eh. Ese uroye. Ego kuno bimeze. Eh. Mushiki wanjye Maria aherutse gutegeza umwe muri babakobwa b'imirimo ya data. Maze soko y'isoko yitaguraye. Barayihinga barayitata murayoze baratanyagura bivuye inyuma. Kahore. Ngize ngo ndabaza. Bari banyivuganye da. Oya. Kamana, nawe ntugakabye rwose. Byanteze. Eh? Bakwivugana se ku mugani wawe ko ari abagore ninde wagutinyuka. Ambasha. Cececere. Uragira ngo baroroshye. Oya. Bari batumye urubyiruko rw'umurenge wose. Rw'umurenge wose ruri kubahingira. Ah. Ubwo rero urumva nta urumva nari kuruturuka he. Ngira nawe. Yawe, none se mu byukuri ikibazo giteye gute kudatobora ngo uvuge neza. Eh? Ndi urabona. Uya mushiki wanjye. Yaniranye n'umugabo we ndamubona rero raza ahitamo kwibanira n'umusaza wacu kugeza ejo ngo guhitahira ibyo ntabwo ari amakuru mashya ndabizi rwose aho umusaza rero agendeye baragenda biha ibirimo kuba byumva bagenda biha imirima bikebera bikatira bikebera kandi ari igihe mukuru w'umuryango nagombye kubagenera rero nako niko bimeze rero urabizi ko kugeza mu gihugu cyacu umwana w'umukobwa afatwa kimwe n'uw'umuhungu ibyo urabizi ariko mushuka ntawe kuko urumwe muri babandi bataye umuco ntabwo ari uguta umuco none se bundi buhe bundi buhe umwana w'umuhungu yagize ijambo ringana ry'umukobwa mu muryango nuko rero amategeko y'u Rwanda biteganya undi byagenda kamanayo ugomba kubyumva ariko rero nyumva rwose mushoka mbere ndakumva buriya nawe nk'umuntu w'umugabo kandi nk'umuntu w'umunzi mbese urebye ukagira uburyo ubihengekamo ukareba uko ubigenza azabasha kubindikiranya uriya mushiki wanjye Yeah, gusa nabagiyeho ikibazo rwose buriya twareba twareba rwose nareba ariko ubwo uzi ko ibyo ari ruswa ko kandi ihanirwa akajya uva ntungaho imiteto kora ngaho imiteto mwana se umuntu ukatungwa neza aragira wowe uragira ngo uzatungwe ni kandi ntabwo kandi umva nkubwire uri gushyira mu biganiro uramutse ubinshyigikiyemo wazasanga ariwe usigaye uhinga iriya sambu yanjye yose anaka amasambu menshi ntagukibira menshi kandi urabizi ko ubu utunzwe no kwatisha Kose ariko kamana aho kose urakomeje cyangwa uri muri ivugira yewe kuri da si ubigiyemo sinsuzugurwe n'abagore nakugurira kandi wakwishima rwose nako niba kubyumva ko n'imbyeyi sinayikwegurira imbyeyi ntayikwegurira ariko ukanyiza agasuzuguro isuguro ntegwa n'abagore ntabwo nshaka n'abagore rwose kamana simbiza ariko ibintu usaba birakomeye ibintu usaba birakomeye rwose nzagerageza oya bizakunda bizakunda kandi nzakwereka mwiriwe mama mama kutanyikiriza ibishyimbo byagutwara se ni wowe venera uzi ko natwawe n'ibi bishyimbo sinumve ko waje wiriwe neza mwana wa yego none se mwebwe mwiriwe mute Kwiriwe neza usibye kamariza ntumye ahantu kandi nawe ubu ngubu ari hafi kugera aha ngaha rwose wese bite ku ishuri abana urabigisha bikajyamo nuko nyine bamwe barumva abandi tukabibateramo ku ngufu none se kumubaje imitima atayiringanije ibyo byo hari uzasanga ziki undi azi kiriye ariko mama hari ikintu mwampishe ikise mwana wa kumuherutse gukozanyaho no kwa marume Nari nzi ko twabikubwiye. Kata. Wowe usuje kubimenya ute? Yewe. Umwana waho Nyaminani niwe duhuye mvuye ku kazi azima neza. Ariko buryo umuntu arivukira koko. Mm. Nyaminani uri ukuntu turwanira ishyaka turi kurenganywa na se ntiwabisobanura. Aha. Aka Nyaminani ni umwana mwiza cyane rwose. Gusa aranambwiye ngo papa we yatangiye gucengera mu bantu ashakisha amaboko ngo tuzisange turi twenyine. Nta kazi ke. Mfa kutazarenganywa gusa. Bazibeshye se. Bazibeshye feri yanyuma tuzayifatira ku muvunyi. Ibyo byihorere tuzaba tureba. Ntabwo ari nka kera umwana w'umukobwa nta jambo agira iwabo. Yego ra. Bitonde rero. Leta yacu yadushubije agaciro. Hey. Yinjirire mu nzu rebe ka cyayo reka abasara basare. Sare nibagende barihereza tu.
mbega igikobwa giteranye. Ndeka gusaza no gusorwa koko. Mbeka Mari. Yego papa mute. Urongeye kandi twaravuganye kuzajya usuza mu mazina yanjye. Erega urandenganya. Izina ry'abantu twese tuzi ndirerire. Kurivuga rwose numva bimbangamiye. Se kumbwiye se ngo ujye umpamagara mbere ndazi aho kuvuga mushoboka mbere niba bikugora. Mwiriwe Veda. Ntiwumva ahubwo. Uzikereye uwa mbere umpamagaye Veda. Urishimye? Nishima se. Ehe. Reka ibyamushoka mbere rwose tugaharira abakecuru n'abasaza. Maze wowe ukomeze kujya unyitirira ka kazira rya ngo ni Veda. Si Veda si se minye? Ariko hano hantu dukunda kuhahurira rero. Ubwo se nyine wowe ntacyo byumvamo? Numvamo ibiki. Ni Imana nyine ishaka ko tubishuti. Si rya se nshuti. Ego. Ubwo se umuntu ukuze nkawe wubatse urumva ubucuti bwacu bwatugeza ku ki? Nyamara hari icyo bwamara. Mbese urabona ko nka buriya nyokuruma ashaka kubarya. Gusukeka ko ikibazo cyanyu kitazagira kikatugeraho nk'abunzi. Cyabageraho nyine mukakidukemurira nta muntu murenganije. Urabyumva nyine turi inshuti ko nakora nk'ubikorera. Si mubyumva. Ariko n'ubundi turi inshuti. Urabona utankereje gutawunganiriza. Reka ahubwo nkureke ntayo burije. Ariko uzi ko nta n'akanimero kawe ngira ndi. Oya kame rwose. Kameho ubundi njye nkwibira amabanga y'ibyo nyokoruma baba bapangira. Nta kibazo rwose ndaziguha. Ni mushiki twumvikane. Nkuko mubibona rero kandi nkuko nayo bamenyesheje, ni abatumiye ngo mube mu bagabo bahagarariye igikorwa ngiye gukora nk'umukuru w'umuryango wa Muzehe Matayo. Mfa kutandenganya gusa. Uyu mushiki wanjye rero, Mariya, tumaze iminsi tugirana ikibazo rwose nkaba nifuje ko cyakemuka uyu munsi bikarangira. Ese ko ugitsinda wakivuze? Byose ndabitinya. Ntinya siki. Dore bavandimwe muteraniye aha ngaha. Uyu mugore mushiki wanjye rwose amaze iminsi we n'abakobwa bigabiza ibya Matayo uko biboneye. Ariko rero reka aho ngaho ngira uko nkukosora. Nkosora siki. Ntabwo babyigabiza kuko nabo babifiteho uruhare nka bamwe mu bazungura ba Muzehe Matayo. Ntabwo ari ukubyigabiza. Rwose nsanze ifu uravuze neza. Mwarimu ukwiye kumpera amashyi kuko yavuze ataryamira ukuri. Amashyi si ubwo ayo mashyi avuze iki? Ariko rwose nsanze ifu. Kuba wigize bamenya, we wumva mushiki wawe yaza akigabiza ibyaso akabyigabiza uko yiboneye umureba gutyo tu ukamureba gusa. None se nanjye reka nkubaze kamana. Iki se? Mariya ntabwo ari umwana wa Matayo. None se kuki wumva atagira umugabane ku byase ni yego? Iki se ahubwo atagomba kujya gufata umugabane iyo yashatse n'urubyaro? Bariya bakobwa bese ni bene Matayo. Abo bakobwa banjye bafite amazina di. Niba utayazi ujye ureka kumvugira abantu baninura nk'aho atari abantu. Ariko se kamana. Iki se ndakumva. Siperasiya si umugore wawe? Ni umugore wanjye nyine urashaka kumugira uwawe wa kabiri se? Ntaye wa muntu. None se riti reka nkubaze. Yavanye kintu iwabo akakizana iwawe mu rugo ntucyakira. Ndacyakira. Ariko iki se? Niba ucyakira rero umenye ko na Mariya nubwo nawe yagize ibyago urushako ni rumuhire, ntafite uburenganzira bwo kugira icyo akura mu muryango we akakijyana mu muryango w'aho yashatse. Ikindi kandi keretse niba utaba muri iki gihugwara ariko n'abatakibamo barabyumva. Uba amategeko yacu yaravuguruwe ku buryo uburenganzira burangana ku mwana w'umuhungu n'uw'umukobwa ku bijyanye no kuzungura. Ariko ubundi ngenda umuntu witera mu matanga isasa, ninde wagutumye hano kwigisha amategeko? Ibyo ngibyo uvuga uzajya kubikoresha iwanyu. Sinzi icyo nshya ntaro ariko ubundi ndatinda mu biki. Ngiye nabatumiye ngo ngenere umushiki wanjye. Mugenere aho agomba guherera n'urubyaro rwe. Mwumva? Atagiye kugenda afata ibya data ukabonye byose. Hasoni, afata uko byo wakabonye. None numva mbabwire, nimunkurikire. Aho nerekana. Aho niho kuva uyu munsi hazaba ari mukwe. Oya, ahubwo twereke ahubwo mwatinze ubundi tugiye kwinguriza abagabo yewe. Siko bimeze rwose. Ntabwo njya ntinzamo. Gira vuba twese. Ntabwo njya ntinzamo rwose. Mugize he ni iyo mihati n'imiyenzi. Oya, biraza. Ngo di. Twabiteguye rwose. Urumva sha? Aho nerekana, ujye uhatera umuhati. Ngaho rero nimurebe.
Deka mere kuri uriya murima. Uriya wegereye biriya bihuru. Yewe sha. Uyu nguyu. Tera uwa mbere aho ngaho sha. Ndabyanze hariya sinshobora. Utera simpemera. Uhemera. Hariya se mu rugo murabona najya amezi iki. Naho nemeye rwose. Naho wemeye. Ugo sanzi fura. Sanzi kuri kukuvugira rajya kugwa heza. Niba ariyo mukuru w'umuryango wa Matayo. Dukomeze badi. Yewe sha. Wowe uri rugura aho ngaho. Hari ya haruguru? Eh. Eh. Urareba? Ndahabona, ndahabona. Eh, ongera utere ndi muhati kuri kirya gisambu. Tetera. Kira kegereye ibitari. Ariko. Muri ibyo bibuye byinshi. Ariko none. Muri ibyo bibuye byinshi. Kamana yo. Muri ibyo bibuye byinshi kuri kari ya gasi. Ariko se kamana. Aho ni kwa Mariki. Ni kwa kamana. Eh. Kamana. Aha kuna ni hadashobotse koko ni uhaye mushiki wawe koko. Gose namwe ni mu. Ibihuru ibitari. Koko. Gose uri mu biki. Wowe nakubwiye ko nagitekereza na kimwe ngusaba. Ndatanga ibyanjye ngomba kubitanga uko mbyumva. Atanga wo kabyara. Muzi nibindi. Muzi nibindi. Ngiye isema kwitahira. Ahasiga ubuyobozi buzaze butugabanye. Kuko uyu mukuru w'umuryango wakaba yaturengera ni uri mu kudurye. Ibyo ari gukora ntabyo nemeye. Bana ba, muze twitahira komeze akiniyo kinamico ye rwose. Ariko nemeye. Mari uragiye. Uragiye. Uragiye ntarangije kuguha. Uragiye rwose. Umpa. Urampaye koko singasekwe. Ndagiye rwose. Icyo nzi nuko bidaciriye ahangaha. Bidaciriye ahangaha. Umva sha. Umva wa mugore nkubwire. Urumva. Wagenda utagenda gihe cyo nagambiriye ndakirangiza. Dukomeze di. Umva gahungu. Uranyumva. Tera undi muhati hariya. Kuri uriya murimo w'amafuko. Ahangaha. Uye komeza uzamuke. Eh. Zamuka mu rw'amafuko aho ngaho niho haba amafuko menshi. Eh, aho ni kwa Mariki. Aha twateye. Eh. Ega nitwaheje ni karibu. Ise ni wowe Mari. Ni ngewe. Muraho. Muraho. Sakuzwe iteka ryose. Niko inzira uyobowemo nande. Ko nyiyoborwamo? Ubanza niyo naza nsinzire naza ndi wawe ngo ba. None nanzaniye n'amaturo. Ni imyo umuhuzaniye ndabizi urayikunda kandi nari nyejeje. Urabizi n'ubundi. Urakoze urakabyara uhinguye. Ngahicara nanjye nguha amata y'inka zacu zarabyaye. Zana nsirika inzoka da. Buriya rero ngira inzoka indye. Ariko iyo maze iminsi mbona amata. Hehe nayo. Nuko rero inka nyinshi rero. Ntuzigere ubura amata. Ugira ngo subundi ndacyayirwara. Reka da. Iyo nka yanjye yatetse. Umukobwa wanjye w'umwarimu kazakamisha. Ntitujya tubura amata mu rugo. Yego rat. Niyo mpamvu usigaye uhora ni toto wagira ngo abakobwa bawe niba ari umuna bawe. Yewe urebye ntacyo twari tubaye. Gusa musaza wanjye niwe ugiye kudusaza. Yakomeje byakunda by'ibintu se yagaragaje mu rupfu rwa muzehe wanjye. Yewe biri ubu. Turaherutse kwikoraza n'abantu ngo aje kumpa umugabane wanjye mu bya data. Maze agiye kumahera mu rw'inyoni. Yego nyagasani. Akurikizaho mu bitari. Maze aherukira mu mafuku iwawe. Narangiye ndumirwe. Madari wowe uracyaseka. Reka nizekera akabigaseko nk'akeza. Yewe. Ubwo se warabyemeye muko? Reka nahise musigana nawe yatumiye ndigendera da. Asigara akina ayo makinamico ye. Ubwo se wararucira rumira. Reka. Urumva ko karengane hari uwakemera. Ubu ikibazo cyacu kiri mu bunzi. Yenda nuko naho yazangurisha simenye uburyo bandiganyije. Naho ubundi nakigejeje mu bunzi pe. Ibyo cekeraho ho ntuzahagira ikibazo. Byamusaba gutanga ruswa. Kandi niba ari ikintu leta yacu itihangana ni ruswa. Naramubwiye ngo no kumuvunya inzagirayo ariko ntazandyamira ngo mbyemere. Narabimubwiye. Ubwo aziko ari nka kera igitsina gore kigitsikamirwa uko kiboneye. Ubu twarahumutse ndi. Uburenganzira bwacu turabuze. Turabuze. Uriya muntu mbona ukataje n'indi. Harakabuza amasanzu ifura wigize bamenya rwose. Ariko ndabona ari wedi. Ye nsanzu ifura we. Yego yego kama nayo we. Eh komera komera ye. Komera dukomerane. Yee. Yewe yewe. None se wahagaze gato tukavugana. Oya rwose re.
Wambwira da. Uraho neza. Komera komera. Iyo nta kibazo rwose upfa kutaninza. Kuko haraho naringanye kandi ndihuta. Uya humura rwose singutinza. Ariko rero niba ugiye hati hutirwa cyane. Waza tukanyura na hano hirya ku gasantere akugurira kamwe bityo tukabona n'icyo tuvugira. Ewe. Aya ntacyo. Na hano twavuganira. Burya akabari nge nsanze ifura sinagakunda cyane burya. Nawe cyawe birakazi. Burya nawe rwose uragoye. Ariko ntacyo reka nkwibariza. Nguteze yombi da. Ikoye. Ngo mushiki wanjye Maria niko numvise ngo yaba yaraguhisemo nk'umwe mu bunzi bazaza mu kibazo cyacu. None se niba yaramisemo bigutwaye iki ko nawe ufite uwo wahisemo? Amarange mba murushaka kwigira umwana. Abamushaka kwigira umwana mu kibazo rwose kandi si byiza ku bantu nkatwe babagabo bashobora gukenerana kenshi. None se kuba umugabo bivuga kurenganyara? Usibye ko ntawe narenganyije kandi nta n'uwo narenganyije. Ariko ubishatse twareba ukuntu tubigenza. Kuko burya hari abagabo nabo ntihapfa abandi rwose nawe urabizi. Kura mu migana ariko mbwibura urashaka kuvuga iki soko? Urabyumva nyine urumva nawe mbese mbega uroyi. Urumva rwose kugomba kurengera umugabo mugenzi wawe. None se Mariya n'abakobwa urumva bazakuvura iki? Bakumarira iki se? Ewe akusha niko niko kamana ndakumva. Kose yari imfura wowe wavutse koko? Vutse ariko uziko ntari nkuzi nkumenya aho utangiye kugirana ibibazo na mushiki wawe buriye. Oya ariko unyumve ariko wirinde kuntu. Rega nagutukira iki se? Rega kariho karavuga niko aho kugira ngo ushyire hamwe na mushiki wawe koko nkuko so yabareze ahubwo urumva wa murya ukamurya urumva ibyo ari byo ushyize imbere ko ariko nakubwiye sizi niba wanyumvise nakubwiye ngo urimo kwigira umwana mu kibazo kandi ubigenzemo neza wabyungukiramo ariko abana mwabayemo te wabaye dute se mu byo mugatarikiramo muba mwumva rero abantu bose ndazara kwarutse kubera ruswa. Nge nsanze imfura si uko nkora izo rusuku zishyira abandi kandi ujye umenya kuyitanze ahanwa n'uyihawe. Reka nanigendera ahubwo kuko uracurangira abahetsi nta kizima ngo utegerejeho. Ucurangira abahetsi ntagerejeho cyangwa sha mushiki wanjye afite uko yabigenjesha ariko uziko ntangiye kutabashira amakenga kiyo ndagukeka mama kiyo ni nawe ibyo ni ibyawe ubifate uko ubishaka nge sinzaryamira ukuri ngo ndashyire indi imbere. Nge data nyise nsanze imfura sha nsanze rero utariyo reka nzishakira ahandi. Mbese utanuka kandi nshatse kubona ukajya nakwereka bafite amagambo nk'ubw'abagore umushenzi gusa utazi ibijya mbere. Umusenzi nawe musenzi niwo urya uburyo umuvandimwe ukarya abana ukarya ibihuru ukarya iki? Umusenzi umusenzi abacoce gusa n'ubuganga umva ibyo wivugishwa byose nta shingiro bifite. Ugegesha ubyara umwana byara umurozi uturagisha inkoko none uduca worora intama nzorora ibirura wakabaye warabyoroye kera imbwa gusa iri aho ngaho gutyo icyo nzi cy'ukuri kuzatsinda ikinyoma gikubitirwa ahareba inzara ntasoni. Reka nigendere ururimi rwoshywa n'urundi hatagira uwo mva nsakuzana genda kagenda bukagukeraho imbwa gusa hasoni ibyo se wankoraho iki? Alo niriwe ninde tuvugana? Ni mushoka mbere yego veda ngo naragusibye? Oya ntabwo nagusibye ahubwo buriya napfuye gushyira ku gutwi ntarebye umpamagaye. Wari icyo ushaka kumbwira? Duhurire hese ku kabari? Oya sinjye njya mu kabari, hahandi dukunda guhurira. Yego ndaje. Venera Veneranda! Karame! Ngwino nkubwire. Ngira ndakumva. Sha, hari umuntu nitabye, ubu ndebera ndaje bidashirira. Nabyo. Ndabona na Nyamina ni mubyara wacu. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe neza Nyamina. Mwiriwe. Usanze hari ahantu nari nyarukiye gato, ubuganira na Veneranda ndaje. He, ugiye kureba umuntu se? Ubu sirashaka kuvuga nti umutipe nyine umusore wese uri umwana ubwo ntubyumva uyishanya mina umuntu namugize namukwereka
nyine nkamubyara wanje ndetse ukananshimira sibyo se ntari bidaho ngaho rero buganira na Venera ndandaje tumene habi Venera karame nguwo mubyara wawe muwe mubyumva kimwe ndaje nta kibazo komera nyamina komera Venera atwibutse utesera ngebaze hari n'igenge ngira ngo papa wanyu yababujije kugera aha aka ngende mukuru ku buryo nta wantegeka gukunda uyu cyangwa uriya ibyo ngiye kandi ibyo papa wanjye bakorera ngiye simbishyikipe ibyo se koko ngiye masenge mfata nk'umwana we rega ntaho nahera muhemukira ubu se nakwibagirwa uburyo yajyaga mpeka njyanye kwa muganga mama nawe ahetse nyabyenda kubera ko twari ndahekana iyo tutayabona se ngo urebe ngo bwakira tongo nta n'umwe uba warakuze hari papa se wiberaga mu gatama yari kutumarira iki dore ko agakunda kuri aha none ngo abarenganye ndeba oya naba ndi umwana w'ingahe ndetse icyo mutazi nuko arimo guca ruhenge nyuma ashakisha abari mu kibazo cyanyu ngo bazamurengere ari kubigenza ate se maze ngo hari uwo yaba amaze kwemera inka niyayo kwiki ariko ngo azabagushemo kumana nyagasani nizere ko atari mushoka mbere ujye ushyiraho kamariza ngo ntawe uzaturenganya hari abantu ntimubazi umuntu umuntu ni mugarida ni mugari ibyo ariko bihorere bihorere ntibazi uburyo ruswa ihanirwa muri iki gihugu sha gusa urakoze kubitumenyesha ni ukuri uri umuntu w'umugabo yewe reka ndi hano ndi hano yewe nese ko wikinzaho mu gihuru niho turi buvugane erega ibintu ngiye kukubwira nibanga yewe sinshaka ko hagira undi muntu twumva cyangwa tubona ndanze singusanga aho ngaho rwose nzobita nyinshi uhumure yewe ngwino ngwino ahubwo ngwino banze yewe unangwe mu bundi nkubwira uburyo nyokoroma ari kubagurisha tebuka yewe tebuka ariko ntacyo reka nze ariko inzoka n'indya n'akazi kawe ngwino rwose ngwino yo genda kamariza imana yakuremye yitonze ingabuze shanyegera umubiri neza hanyuma se kunkandakanda ku muhono n'imineke ngo urumva ko ihiye yewe nyegera ariko nyegera cyane yewe nk'isi maze nanjye numva uko Yesu agira neza nta soni ukaza n'izina rya Yesu mu magambo y'amatakaragasi ibyo ntibirimo rero mbwira icyo mbwira cyangwa nigendere ubu se mutesi wawe nsanganye nawe yagira ngo iki tekereza rero inkuru ibaye ikimomo ngo mpanga n'umusaza nkawe oya yewe ntukigire umwana ariko uzi ko urubanza rwanjye ari ngewe nduyoboye mwese mwampisemo uzi ko twaguhisemo tukubonamo ubunyangamugayo tuzi neza ko utazaturenganya none se ubwo uzi ko ibintu byikora mfata neza nyine maze ngo urebe nyokorume ngo muramuhe igikamutami have yewe have wishaka kunkora ku ibere ntiwankumuye kamariza rwose numva nakwifuje mbega ukuntu uteye amabengeza ubu si ibyo nibyo binzanye hano ishuriye rero wemita ukaryamana ni ukuri ruriya rubanza ntirubimenye n'uburyo murutsinze ndekura yewe ndekura nigendere niba nibyo wanshakiraga rwose hebe sinigurisha wandekuye ariko nimushaka no mu rw'inyoni yaduhaye naho muzahasubirane ariko njye rwose ntumbonye kandi ntongere kunkuraho ko niyo ngira kunkuraho urambura kera kuramo ibigeri yewe kuramo ngira yewe iki nkureho wande kizi pariko gusa nk'ubu uri mu biki uyu mugabo ari mu biki nasubiye komera rwose ngo twayikira ngo twayikira mushoka mbe ceceka twakwiboneye njyewe ubwanjye ni njye wihamagariye abashinzwe umutekano mbaketseho ruswa y'igitsina mwebwe nta soni rwose mumbabariye nta gahunda ya ruswa y'igitsina nendaga kumuha ahubwo n'ukora iwe wayishaka ubu muratwabikurikiranye byose uko byagenda ahubwo uri umukobwa w'intwari
yaba rundi w'umwasama muwa mwabirangije uretse ko twari kubagwa gitumba kuko ibyanyu ngiye nari nabikurikiraniye hafi watubonye ute sungo ndareba njewe nsanze imfura dore sinzi aho nari ninjiriye hariya hirya maze mbona mushoka mbere uyu nguyu arimo arabundabunda mu bihuru nk'utegereje umuhigo mu gihe nkibaza mbona nawe uraje nta kindi wahise utekereza rwose wagize ngo hari icyo mpanga nawe none urumva nari gukeka iki urumva nari gukeka iki bibutse urubanza mufitanye kandi ko mushoka mbere ariwe wagombaga kuruyobora ndavuga nti ruswa y'igitsina iratanzwe tu genyuha nuko mpita mpamagara aba bashinzwe umutekano ngo bamfashe tubate muri yombi tubagwe gitumbi ubwo rero mpangiye ngo mfungwe mutwaye iki se ceceka mutwaye iki ceceka ubageze mu maboko y'abashinzwe umutekano niko iyo jipo yese wari utangiye gufungura niyamarita umugore wawe uretse ko nubwo yaba ari umugore wawe utamwikebana muri iki gihugu ariko rwose mumbabarire rwose sinzi uko byari bije hari rwose ndabinginze rwose icara hasi tuze kandi hasoni umuntu twari tuzi ko uri inyangamugabo abaturage barakugiriye icyizere ariko n'ubundi bakiyemeza kugutorera kuba umwunzi ubafasha gukemura ibibazo byabo none ni wowe ubibateza wakaruswa z'igitsina nasoni si ubwo kamariza ko ari nka mutese wawe ubwo usanze bamwikubanye byagushimisha si uko se umusaza usaziye mu bukozi bw'ibibi gusa yari byaragusabitse ku buryo ugeze nawe ufata ku ngufu abantu byaye are vuba imbere tugende kuri brigade imbere agende tugende vuba ariko rwose mwaretse tukareba uko tubigenza ariko nimumpe rubanda ariko uranyumvira uranyumvira niko mushoka mbere wagiye imbere haguruka uracyakomeza kuzana ibya ruswa hano kandi wa mugabo we warasaze niba kujyane rwose ubwo rero wanyitoratozaga ngo umfitiye impunzi uburyo marume ari kuturya nawe ubundi ufite ibindi ugamije njye rero urambuze niba ari nako washukaga abandi ubimenye njye ntiwambona se mbigize ne koko we ubigire utembere se mbuzi ntama n'ibyuma bahu tugende harya ngo bari barakwemereye n'imbyeyi wawe imbere toka hey madari nawe waje kurirema si ko nari nguciyeho yo ese ni wowe mari hobe ngira abana ndabashimye hakurya muraho se yo turaho da nakavura karaguye mbese ibintu nibizima si ugira ngo twe ntibimeze neza ibyo ndabizi numvise ko na musaza wawe wamutsinze utaburanye imana nsenga sibayari yishinze ngo azatanga ruswa ngure maze aba nka cya gisiga cy'urwara rurerure abari ubigenderamo uba urimo we na mugenzi we mushoka mbere w'umwunzi washukaga abantu ngo arabakemurira ibibazo yifitiye ibindi agamije nibyo rwose ruswa ikwiye gucika nta cyiza cyayo uretse gutesha ikiremwamuntu agaciro ubwo nyine ngo yari yiteguye gutanga imbyeyi ye ngo ayihe uwo mwunzi ngo azatugushemo hanyuma se byaje kumenyekana bite nakubwiye ngo babaye cya gisiga cy'urwara rurerure nyine mushoka mbere uwo iyo mbyeyi ntiyamuhagije ashaka no kugeregaho ruswa y'igitsina mwese nabyayo se aya kandi se bakobwa bakowe nizere ko atari wowe yakaga umukobwa wanjye kamariza ye ugira ngo iyo nawe atajya kuba umukobwa w'inyangamugayo ntaba ari kumwe nawe mu buroko yarabonye uwo ayoberaho nizere ko ari we wamutanze urebye niwe wamutanze kuko yashatse kumufata ku ngufu avuze induru witwa nsanze imfura nawe w'umwunzi wari wakurikiranye ibyaha agira ngo nyine kamariza arashaka gutanga ibinyago ya ruswa yaje gusanga ntahuye nabyo bifata mushoka mbere wayishakaga ari we musaza wawe si iby'uko wagombaga gutanga inka n'iyayo ubwo nyine mushoka mbere cyaramuhereye maze ahita ashyira ahagaragara ibyo yari arimo byose nibwo rero yashinjije musaza wanjye ko nawe yendaga kumuha inka n'iyayo musaza wanjye ageze ngo arabihakana umuhungu we nyaminani arabimwemeza kuko yajyaga abyigamba mu rugo yumva ngayo nguko
Yewe, ku mugani wawe bose babaye igisiga cy'urwara rurerure kimenende. Cyakora musaza wanjye nyine yabonye bimuyobeye, asigaye yemeye ko ubuyobozi buza bukatugabanya nta yandi mananiza. Ubu ndaho ndarya nkaryama n'abakobwa banjye. Nuko nuko. Burya ngo ntirenganya n'umwana w'umunyarwanda. Ntirenganya koko. Muri uyu mukino ntirenganya wanditswe na Munyaneza Innocent mwumvisemo Matayo mwakinewe na Katarebe Jerome Kamanayo mwakinewe na Tuyishime Jean Dodier Maria mwakinewe na Nyirarukundo Beatrice Kamariza mwakinewe na Mugeni Yeme Veneranda mwakinewe na Karangwa Liliane Speransia mwakinewe na Murizaboro Marie Antoinette Nyaminani mwakinewe na Habukuwa Hyacinthe Mushoka mbere mwakinewe na Twagirayeze Evariste Sanzimfura mwakinuwe na Niyitegeka Graciane, Madalena mwakinuwe na Mukeshimana Jeannette, naho ushinzwe umutekano ni Mukeshimana Musa. Umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier. Wafasha amajwi w'abakinnyi ni Habukuwa Hyacinthe. Ni mugire ijoro ryiza.